Rw'u Rwanda yitwa Rayon Sport. Yambaza abasare murera we. Ndashaka ko Magnifique nshakira amafoto abiri. Turahera muri Ubwo Murera. Turahera muri Rayora. Niho mpera. Murera. Niho mpera kabisa. Ntacyo bintwaye. Ngiye guhera muri Murera, anshakira amafoto abiri arimo Emery Bayisenge, anshakira ifoto ya Youssou Diagne kabisa, mbere yuko twinjira muri transfer karabutaka za Rayon Sport kugenda ikora, tukagera ku muyobozi wa technique wa Rayon Sport. Yatangaje ibintu byinshi. Watangaje ibintu byinshi cyane, tukagera ku muyobozi w'agateganyo, former mayor Abdallah kabisa wa Rayon Sport, nawe uri kuvuga andi makuru. Banza terekemo ayo mafoto, ubundi twinjire muri operasiyo kabisa. Kandi ko yinjiye muri Rayon yaka umuriro, urumva uwo muriro uburyo ari guhinda. Rega Ewa. iyi minsi 2. Kwaka umuriro rero kanyagwa ari kwaka umuriro. Ni iminsi 2. Reka tubanze twinjire muri Murera. Weekend irimo umuriro mwinshi cyane. Tubanze twinjire muri Murera kabisa. Ameza komeza introduce Murera. Oya, tugomba kuyiintroduza, ni ikipe ikomeye mu Rwanda. Ni ikipe iyo imeze neza ibintu biba bimeze neza mu gihugu cy'u Rwanda, eh? Aha. Yamaze Yamaze kuyagezamo. kubikora kabisa. Ndabonaho Emery Bayisenge, ndabonaho Youssou Diagne, aba bari mu bagize captaincy, bari mu bayobozi b'ikipe ya Rayon Sport. Cyane kabisa, biciye ku mbuga nkoranyambaga z'umwe mu bacamanza bakuru hano mu Rukiko rw'Ikirenga, mu gitondo cy'uyu munsi witwa Musangamfura Christian Lorenzo yagize gutya ajya ku mbuga nkoranyambaga ze na Isa aterekayo amafoto abiri ya kapiteni, y'abakapiteni bombi, bose bambaye brassard, yaba Emery agiye yambara brassard ndetse n'usanzwe ari kapiteni wa Rayon Sport Youssou Diagne. Yagize ngo iki na Isa? Yagize ati, aha hari ubutumwa burebure, bati Rayon, Youssou Diagne, Bayisenge. Aratangira ati: "Youssou Diagne na Emery Bayisenge bananiranwe na Rayon Sport." Arakomeza ati: "Youssou Diagne arasaba 30,000 by'amadolari ngo yongere amasezerano. Rayon yamuteye utwatsi arataha, avuga ko bazongera kuganira amaze kuruhuka neza. Youssou agiye gushaka indi kipe, nayibura nibwo azongera kuganira na Rayon. Emery Bayisenge arasaba miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda ngo yongere amasezerano, Rayon yayamwimye. Emery nawe arashaka ikipe, nayibura azongera aganire na Rayon. Ku rundi ruhande, Rayon irashaka gutangira gutegura CECAFA kandi igomba kuba yavuye ku isoko. Rayon iri kuganira n'umuwinga ushobora gukina impande zombi, akomoka muri Mali." Ibindi byose byari ukuvuga ngo mu kanya muze tubane mu Rukiko rw'Ikirenga rw'imikino kuri SKFM. Cyane kabisa. Christian Musangamfura Lorenzo, ukimara gushyira ubutumwa kuri iyi platform yawe ya X ndetse na Instagram n'ahandi hose ukoresha, ni inkuru jyewe nakiriye nakire mu bundi buryo, kuko hari abareyo benshi bashaka kumenya impamvu abakapiteni babo babiri bahenze Rayon Sport. Bahenze, iyo tuvuze guhenda, hari amafaranga ushobora kwaka umuntu ubizi ko atayabona, bitewe n'ikipe bakinira, bitewe n'ubushobozi bafite, bitewe n'imyaka bagezemo. Nabyo tubyongereho ko ntushobora gufata umukinnyi w'imyaka 30 n'ingahe ngo ujye kumugura nk'umukinnyi w'imyaka 20, long term project. So, twinjize muri iyo operasiyo. Byagenze gute ko twabonye inkuru nkesha mugenzi wacu Karikeza ku Nyarwanda, nabonye aherekeje Yusu ku kibuga cy'indege? N'abavinyinu. N'abavininyu. Emery Bayisenge we byagenze gute? Twinjize muri operasiyo, ubundi tubone kwinjira no mu yandi makuru rwose ari muri Rayon Sport, nubwo ari menshi cyane. Bo mu gitondo ndimo kwitegura kuza ku kazi, nahamagawe n'umureyo w'indani, amuhaye amakuru nyine bijyanye n'abakinnyi bombi, yaba Youssou Diagne ndetse na Emery Bayisenge, ariko ampa n'amakuru y'umukinnyi Rayon Sport ishobora gutangaza uyu munsi cyangwa ejo, barimo kumvikana, umuwinga ngo ukomeye cyane w'umunyamari ngo ukomoka muri Mali, umuhanga cyane. Ariko aboneraho no kumuha amakuru nyine yo kuri abakinnyi bombi. None se ko mbona mwihuse cyane? Oya, Ntabwo twinjiye twihuse. muri operasiyo, turi muri operasiyo ya Rayon. Twihute, nta kibazo. Musigaye mutinyuka. Ndabaye moto Ujya ni no saro moto. dusaba uburenganzira bwo kujya muri Rayon. Ntawe dusaba uburenganzira bwo kujya muri Rayon. Si abanyamakuru bakuru bagomba gukora inkuru za Rayon kuko tuzifite. Abanyamakuru. Twagiye. Njye navuga ko mwihuse cyane. Nta kibazo rwose. Rayon saa 5. Buri wese aragenda yinjiramo uko abishaka. Yinjiramo ukabifiteho inkuru, nta kibazo, yego. Kuko amakuru ni menshi. Njye nivugiraga Menshi gusa. cyane. Njye nivugiraga gusa. Nta Amakuru ni kibazo. menshi byagirana. Mzee wa operasiyo. Mwese ko Ntabwo tubifite. tumutegereza. Ntabwo tumutegereza. Twe turi abanyamakuru, tugiye gukora inkuru za Rayon, nawe akazana Ntabwo tumutegereza. akayishyira hano. Musigaye mutinyuka. Maze operasiyo yakubwiye ko Ariko ariyo operasiyo ntabwo zitegereza. Erega. Icyo nemera ni kimwe. Operasiyo ntabwo zitegereza esike. Tugomba kuzikora. Zose zimutegereza. Iyo niyo afite iyo arazayishyira. Lorenzo yiteretse. Iyo afite Agomba Operasiyo guhita ayikora. ye. Tugomba guhita tuyikora, abareba bagomba kumva amakuru twagera. Lorenzo. Uwo Gakwaya arategereje, ameze neza. Mu mwanya, ari mu mwanya neza. Lorenzo. Lorenzi ari mu mwanya neza. Ari mu mwanya neza. Ntiduce mu ijambo Lorenzo, twe tugeze ko mu gitondo cy'uyu munsi wari utubwiye ko wakiriye inkuru. Aho zandani. N'umwe mu bareba bari Zimwe na zawe Kazungu ahari nta nubwo ari uko. Okay, ariko komeza rero. Karekezi we yavugaga ko nyine Youssou Diagne yasabye amafaranga kugira ngo yongere amasezerano, Rayon Sport ntiyamuhe. Ariko natunguwe hagati aho mbona Yusu Karikeza na Yusu ku kibuga cy'indege. Nabonyemo na Vinyine rigana. Vinyine Vinyu ni yamuhaye ibisanzwe. impano. Na Dawo niba ataragenda ahubwo byaba ari igitangaza n'ababangara n'abandi, ariko Yusu Diagne ubwo nahise ni mbanza gutekereza ngo ni Yusu kuki agiye atarasinya? Byashobokaga yuko ashobora kugenda yamaze Cyane gusinya. Njye numvaga azasinya rwose. Ariko umuntu wambaye amakuru wo muri Rayon, uko ndaza gusoza iyo operasiyo nibwo biraza gucayuka neza. Okay, umwanya ni uwawe ubundi. Yambwiye ko ngo Yusu yatse $30,000 y'amadolari y'Amerika. Nahise nkuba $30,000 y'amadolari y'Amerika undebera Kuko amanyarwanda. nasomye nabi Miliyoni hafi nasomye 45. Ni hafi mirongo Imyaka ine 2. n'eshanu. Imyaka 2, ubwo ni 15 buri mwaka. Kuko Yusu ni Miliyoni umunyamahanga, zirenga ntabwo 40 rwose. Ntabwo yakwaka mu manyarwanda. Ni umunyamahanga, kandi umunyamahanga kuba hanze wohereza n'amafaranga mu rugo birahenda burya kurusha umukinnyi uri mu gihugu iwabo. Ni nayo mpamvu nabivuze ngo niyo mpamvu yaka mu madolari. Ayo mafaranga bambwiraga ko ngo Hafi miliyoni akiyate 45 z'amanyarwanda rwose. 45. Ayo mafaranga akiyatekereza, aba Rayon rwose barimo gukora transfer bavuze ko bidashoboka ngo ari amafaranga menshi, ngo ni igihendo. Batanga n'urugero bati Ganijuru yatwatse miliyoni 15 ku myaka 2, turazimwima tumuha 10, kandi yarazemeye, kandi Ganijuru akina neza. Turabigeraho uburyo Urumva bari abakinnyi gukora iryo b'abanyarwanda nta soko gaciro bahabwa. bashingiye ku banyarwanda badasaba amafaranga menshi. So Yusu, abantu babibonye, yagiye afite agahinda, ababaye. Ayo makuru mvuze y'amafaranga Yusu yasabye ni amakuru nkura ndani muri Rayon Sport. Ni naho nakuye amakuru ya Emery ko yasabye miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Ariko nyuma yo gutangaza ayo makuru nahamagawe na Emery Bayisenge. We ku giti cye? Ku giti cye. Nkimara gusohora inkuru yahise Inkuru ampamagara. ikijya hanze. Yahise ahamagara rwose. Ibintu naganiriye na Emery byanyeretse ko n'ibintu bya Youssou Diagne bishobora kuba birimo tena. Nabyo. Ibi ngo uyu yadusabye aya ngo ni menshi. Yusu ni umunyamahanga, ntabwo ari buvuge kuri mikoro, keretse uwaba ari inshuti ye ya hafi. Impamvu niwe waduha habari z'ukuri. Impamvu Yusu yagiye ari kurira. Kandi si ibya none, abakinnyi benshi twagiye tubyumva, haba abatoza b'ikipe nationale ngo yaduciye amafaranga menshi. Ikibitwemeza ni iki? Ikibitwemeza ko yaguciye ni iki? Kuki mwafashe umutoza usanzwe ngo erega ngo kanaka? Kandi mutigeze munaganira. Ngo yaduciye amafaranga menshi, mwigeze mubivuganaho? Ubwo tugeze kuri call Emery Bayisenge amaze Rayon guhamagara. Sport iri gusinyisha abakinnyi benshi hari itaranaganiriza bisanzwe, kandi bagaragara ko ari abakinnyi bakomeye. Nkimara kumva ibintu naganiriye na Emery, ngo yafashe telefone natangiye araguhamagara. gushidikanya ko amakuru turi gukura muri Rayon, mu bantu bo muri Rayon ndani, bashobora kuba bari kutubeshya. Ari abantu bateguwe. Ari abantu bateguwe, amakuru bari kuvuga, amakuru yo kugira ngo bakomeze kurekura abakinnyi bazana bashya. Bafite impamvu. Mu by'ukuri ntabwo umukinnyi yaguciye amafaranga, ariko akavuga ngo urame $30,000 by'amadolari, aba azi ko uri buyamuhe cyangwa ntuyamuhe, uri buyabone cyangwa ntuyabone. Ntabwo yarenzaho ngo agende ari kurira avuga ko ibyo mwumvikanye uwamubeshya utabikoze. Yusu ni iki yari yarumvikanye na Rayon Sport? Kuko Rayon Sport yamuhindutse. Ikintu Yusu yumvikanye na Rayon muri saison hagati bizasabwa ngo yongere amasezerano, Rayon itakoze ku buryo agenda ari kurira, ni iki? Ese ni ibyo 30,000? Ese Abudara yigeze yemerera Youssou Diagne ko yazamuha 30,000 ngo yongere amasezerano? Njyewe ubu niyemeje ikintu kimwe: naza kugerageza nshake Youssou Diagne. Nigeze kuvugana nawe, ndamushakisha ampa amakuru, ariko biragaragara ko Youssou Diagne ashobora kuba atarahawe proposal ifatika Ntaguciye mu y'ibiganiro. ijambo, ugeze ugira amahirwe yo kumva ikiganiro cya Yusu na Karikeza? Yego. Wacyumvise icyo Karikeza yakoze? Eh. Nkotinze Karikeza nk'umuntu numvaga basanzwe bagirana conversation zitandukanye, yavuze ko Youssou byageze igihe yihamagarira perezida wa Rayon Sport w'agateganyo Abdallah, amubwira ko amafaranga agent wa Youssou yaciye ari menshi, ahubwo perezida we yamubwiye amafaranga Rayon Sport yamugenera, Youssou akayumva. Perezida amubwira amafaranga, Youssou arayemera, aramubwira ati: "Nta kibazo, ndasinya," kuko bari baramubwiye ko azasinyira Rayon n'ubundi shampiyona igiye kurangira. Amaze kuyemera, yategereje igihe yagombaga gushyira umukono ku masezerano, araheba. Ntibayamuha. Ntibayamuha. Arayabura. Ntabwo Ntabwo yamuhaye amafaranga, ntibamuhamagaye. Nta masezerano bamuhaye, ntabwo Bamuhaye. Proposal. Ahubwo yatunguwe nuko bahamagaye Kabange na Ganijuru kuri ofisi bakabasinyisha. We ntibamuhamagara. We ntibamuhamagara. Kandi yari ategereje. Kandi yari ategereje. Kandi barumvikanye. Kandi barumvikanye. Angahe bumvikanye? Bari bumvise mbanza ngo miliyoni 25 z'amanyarwanda. Z'amanyarwanda. Nizo bari bemeranya, yego, Youssou yari yazemeye. Ibyo Ukira. Yego, hagararaho, yego. hagararaho. Yari yemeye, ariko Bemeranyije ntibamuhamagara ngo makumyabiri asinye. n'eshanu ariko turabwirwa 45. Yego, noneho Oya, izo 45 bavuga, wumva uko bazivuga. 45, ibyo 30,000 by'idolari yari proposal, ni amafaranga yasabwe na agent ngo wa Youssou Diagne. None kuki babishyira kuri Ariko Youssou aravuga ngo nawe koresha inyurabwenge yawe. Kuki uyu munsi impamvu ari uko Youssou habuze 30,000 by'amadolari? Kandi Youssou we yarumvikanye na Rayon ko azabasinyira 25 yamuhaye. Kandi ntayabone. Yego. No. Uhagarare. Noneho Youssou we yemeye 25. N'eshanu yazemeye. Rayon ntibishyize mu bikorwa ibyo wumva. Aha, umva icyabaye Kuki uyu rero. munsi ashyirwaho Hari icyo gusohoka icyo amakuru ya miliyoni Umva 40. icyahise Mu kiba. Kinyarwanda babyita ngo iki? Ni ukwikiza. Kuki ashyirwaho Miliyoni 40. Ashyirwaho icyasha, yego, renda. Ari kongerwaho miliyoni 15. Kuki ashyirwaho icyasha yuko yahenze Rayon, Rayon bakananirwa kumvikana? Umva icyabaye rero nyuma y'izo miliyoni 25. Kuba tuvuga ngo Rayon Sport yahemukiye Youssou, niba ari byo sinzi, niba ari imvugiso. Umukinnyi yashobora kongerwa cyangwa Kubera ko Oya, yaramutengushye. Ibyo yaramutengushye, ntabwo ari kumuhemukira. Yaramutengushye, Ikinyarwanda kiragoye, abantu bajya batwihanganira. Rayon Sport yatengushye Youssou Diagne kuko bumvikanye ibyo bumvikanye, Rayon ntiyabishyira mu bikorwa, yishyirwaho icyasha rero yuko yifuje amafaranga. Yifuje amafaranga menshi Rayon idafite. Oya, niyo mvugo ikeneye guhinduka. Rayon Sport amafaranga yumvikanye na Youssou ntayo yamuhaye ngo asinye. Bivugwa ko rero nyuma y'izo miliyoni 25, Youssou amaze kwemera kuzisinyira mu myaka 2, yafashe telefone yongera kubaza ubuyobozi: "Ese ko hatangiye gusinyishwa noneho abakinnyi bari basanzwe muri Rayon, mukaba mutampamagara kandi twaramaze kwemeranya?" Gahunda ni iyihe? Abaza Abdallah ati: "Gahunda ni iyihe?" Ndaquotinga ikiganiro cya Karikeza yagiranye na Youssou Diagne. Aha Nicyo, yego. Ku kibuga cy'indege. Sinzi aho bakiganira, ariko ubwo ni ku Ku kibuga kibuga cy'indege. cy'indege. Aramubwira, Abdallah umuyobozi w'agateganyo wa Rayon Sport amenyesha Youssou ko ngo ibintu bya transfer byamaze kumuva mu ntoki, ahubwo byageze kuri directeur technique ari ufiteho ubushobozi ndetse na coach hari ingingo. Urumva ibyo bavuganye byose by'amafaranga za miliyoni 25, Byavuye. Abdallah amubwiye ko Atabikibifite. Mu Mu bubasha bubasha bwe. Waramutse neza, senior SK. Mwaramutse. Senior, waramutse. Mwaramutse neza. Yego. None Uteye se uturuka he wowe? Eh? Uteye uturuka unaherutse barakwirukanye. Bongeye baramurekure. Eh? Ngo abamwirukanye nibo bamugaruye. Uzajya mubwira abasazi Sitasiyo ni amahoro rwose basubiye mu kazi. Abasazi bavuga mu Numva Karenzi yarasaraye. Yasaraye. Yasaraye Wagira ngo bikomeye. yasaraye, ahubwo guhereza aka Nasaraye cyane. Atajya avugira karimo. hejuru se, byagenze gute? N'inkorora. Ni inkorora, nturetse kwirwara. Byahinduye ijwi. Naherukaga kera. Ariko nzi icyabinteye. Ni ikihe se? Maze Ko iminsi nakora siporo. Kandi ejo bundi narakoraga muri marato. Uri kwiruka Nabonye muri video yawe marato uri Oya, biriya kwamamaza. ni ukwifotoza. Ese narirutse? Yagize ngo Njyewe nkora siporo y'igare, biriya ni Umuntu umenyereye muri siporo yo muri gym se hariya hariya. Udusanze rero muri operasiyo nini cyane yateguwe n'umunyamakuru ukomeye cyane Lorenzo. Lorenzo ubu yiteretse. Yiteretse, twayitangiye saa 5:30. Nahoze mbabwira nti usigaye mwipima. Yabonye mfite abantu benshi mu biro, aratangura ngo ayikore ntaraza. Oya, ubundi Ariko umwihariko w'urukiko Turahanganye. ni uko Turahanganye muri buri iki muntu wese kiganiro. wicaye muri iki kiganiro afite ubushobozi bwo gukora operasiyo. Oya, rwo umwanya ni uwe Ntabwo kabisa. duhanganye muri iki Ushatse mwambwira nkaba nasubiye. Oya, yicara aho ngaho wumva amakuru. Umva amakuru mashyashya utaruzi. Operasiyo ubu dusanze aho twari tugeze. Navuze nti. Basigaye bipima kuri operasiyo kandi hari muzehe wa operasiyo, ariko Oya. Ko se ntangiye gusarara? None se wa mugani. Ninsarara burundu bizagenda bite? Hagomba kuba hari bakizigenza. Ariko ubwo operasiyo Turi ko operasiyo Youssou Diagne. Ubu turi kuri operasiyo Youssou Diagne. Ubwo tugeze Lorenzo, nkunganira gatoya, tugezeho Abdallah amaze kumenyesha Youssou ko bya bindi bavuganye haba mu biyobo Byataye 25 agaciro. Byataye agaciro. Abdallah ntabwo ari muri Rayon. Umuntu ufite ubushobozi. Kuvuga ngo Make gatoya. Katubwire umutoza Karenzi. Na directeur nibakwemera. Karenzi yatwumvaga, nta kibazo. Katubwire Karenzi ntabwo Twumva. yari kumwe n'abantu mu biro genda. Ntabwo yigeze abimva radiyo. Uyu munsi twavuye ko Youssou Diagne yashyizweho icyasha cy'uko yananiwe kumvikana na Rayon Sport, ashaka 30,000 by'amadolari. Ariko amakuru y'ukuri tumenya ko ayo mafaranga yigeze kwakwa n'umuhagarariye, ariko Youssou ku giti cye bemeranyije 25, miliyoni 25 z'amanyarwanda. Mbere yuko se zirangira. Ntabwo ari amadolari. Mbere yuko se zirangira, ategereza yuko bishyirwa mu bikorwa byo bumvikanye, birabura, ngo agere aho yihamagarira Murenzi. Murenzi aravuga ati: "Byo kugura abakinnyi nabirekeye umutoza na directeur technique." Lorenzo, wakomeza naho tuba tugeze. Ni Rikari watubwiraga. Bigezeho hari ingingo. Hari ingingo. Ni nk'ikintu cyabaye BTN. ubundi bakimara kubona directeur, Abudara yikuyeho ibintu bya transfer, abishyira mu biganza bya directeur na hari ingingo. Yego, hariya directeur yitwa Nk'abatekinisiye. Dylan Yena. Dylan, yego. Uvuga ngo akimara kubyikura mu biganza, deal yari yarakoze ya mbere na Youssou yo kuzamwongerera amasezerano ayitesha agaciro. Ni nko kuvuga ngo directeur mbere na mbere agomba kubanza kwemeza ubushobozi bwawe. Hari ingingo na directeur nibabona bagukeneye, baza gusinyisha. Ubushobozi bwo mu kibuga, bazakwifuza baguhe offer nyine nshya, sibyo? Abyikuyeho. Kuva icyo gihe rero Youssou Diagne, amakuru ya nyayo usibye ayo kubeshya, Youssou Diagne ntabwo ugeze ahabwa indi offer, kuko yari ategereje ko igihe bongeraga Kabange na Ganijuru bamwongerera. Nawe bamwongerera. Bamuguriyeho abadefanseri babiri, harimo kapitani w'Amagaju. Bamuzaniyeho Didier, bamushyizeho mu Burkinabe. Niyo mpamvu Youssou yatoboye akavuga. Na abamushyize mu Nyacade, sorry. Umunyacade. Niyo mpamvu yatoboye akavuga mu by'ukuri iyo offer ntabwo yayihawe. Ariko abantu bari kurekura amakuru ya Rayon bari indani, bari kurekura ibintu bisa nkaho ari nko kugaragaza Rayon nkaho abakinnyi bari kwigora, abatari kongera, kugira ngo Rayon isigare imeze nkaho nta kibazo, batugoye, bityo twemere gushaka abandi kuko Reka nkunganire ngo binashobotse umukinnyi wese wari muri Rayon yagenda. Cyane. Habonetse bikunze. impamvu. Habonetse impamvu Akagurwa rwose. bashya. Nawe mvuga Karenzi ataraza ngo ikipe z'uturere nizo tumenyereye, ngo hagomba kuboneka impamvu ituma abakinnyi bagenda, hakagurwa bashya. Amakipe turagura buri mwaka, ntajya yongera amasezerano abakinnyi. Ubu ni ngombwa, hagomba kugurwa 10, 8, 10, Kuko burya 8. bahinduye n'umutoza, umutoza mushya n'abakinnyi bashya. Bataguzwe injawuro ntiboneka. Rayon Sport uburyo irimo kugura rero nayo imeze nk'ikipe z'uturere. Turabona ko niba uvuga ngo Youssou Diagne ntazakomeza, Chimanga, Abedi, babakinnyi ubone nyine bari bakomeye mu ikipe, butitaye kuvuga uzabasimbura, yaba akomeye yaba adakomeye, niwo mu gihe turimo kubona rero bishobotse na ba Kabange ntibari kongera, hari kuboneka abandi bashya. Urumva ibyo rero, Youssou, impamvu ibyo nabishimangiye nk'aho ari byo, ngewe umuntu w'amakuru muri Rayon ndani muri Murera yari yambwiye ko na Emery yanze kongera amasezerano. Nabazaga: "Emery ntabwo arongera?" Bati: "Emery yanze amasezerano, ari kuduhenda." Emery ngo yaratinyutse aduca miliyoni 40 z'amafaranga y'u Rwanda. Twazikurahe? Mu myaka 2. Ku myaka Miliyoni 40 ku myaka Emery twazi? Ese niyo tuzasinyisha gusa? Nimara kuri iyo Ariko nkuru mwitondere n'ababaha amakuru, kuko nk'ibyo si byo. Ariko yavuganye n'umukinnyi. Nkimara kurekura amakuru Bavuganye na Emery. Emery yamuhamagaye. Nkimara kurekura amakuru, Emery yampamagaye, Kazungu yabyumva. Warekuye amakuru uvuga ki? Mvuga ko Amasaha Emery 40. atarongera amasezerano kubera ko amafaranga Ari yaciye Rayon guhenda Sport. Rayon. Oya, ntabwo navuze ngo ari guhenda. Amafaranga yaciye Rayon, Urumva ko Rayon yavuze ko wamubeshye. itayabona. Urumva ko Reka wamubeshye. mvuge amakuru, Ibyo ntabwo reka mvuge uko byabaye. wabimbwiye. Agomba kuguhamagara rwose. Emery yambwiye ko yampamagaye, ambwira ko usibye no kumvikana amafaranga, leta itigeze, nta n'ibiganiro byaba, itigeze namugaragariza ko yifuza kumwongera amasezerano. Ibyo ni Emery wabimbwiye. Ati, "Rayon ntigeze impa offer." Buriya Rayon bicaye bazi ngo Emery bamuhaye, Emery yahawe offer arayanga. Ninde wabivuze se? Uharize, ariko nkavuga ntabwo abantu bampa Ninde kuri buze kubavugira kuri ndabaza. radiyo none ko ntari muri Oya, interrogatoire. ni uwo muri Rayon, ntabwo Ni uwo muri Rayon, ni uw'indani muri Rayon, ni uwo muri Rayon, ni uw'indani muri Rayon. Mu bafata Amakuru. ibyemezo. Yego, umuntu munini muri Rayon. Umuntu ntabwo ndi bumuvuge, ntabwo ndi Munini bumuvuge. muri Oya, ariko nta mpamvu yo kuvuga source. Oya, ni umuyobozi. Kuko Senior. si umuyobozi Kuko senior, wakwifata. reka Oya, ndimo tugende. Aba rero Oya, rero si wagira ngo mbwira ngo navuganye na Abdala. Oya, Abdala se kandi atari Iyo witeretse, ejo narakubise Wowe urekura ujya uvuga bombe source yawe. uretse ibintu tuba tuvuga. Wari watubwira Ejo source yawe, narakubise ugira ngo tuvuga. wabaye amakuru. Urekura Ni ibintu bombe muri biri APR. sensitive. Hari umuntu wakubaza source? Wigeze tubwira umuntu waguhaye transfer yo muri APR? Kandi niyo. Turabijyaho. Nanjye ntabwo Sibyo? namuvuga. Ntabwo mubwiye. Ntabwo navuga ngo ni umuyobozi cyangwa se icyo, ariyo turabazi abantu baba muri Ntabwo leta turabazi. mubwiye ngo umbwire uwo ari we. Ufite uburenganzira bwo guporoteja source. Source. Yego. Urumva, ariko niba Emery yakubwiye ko ibyo bitabayeho, sibyo, bivuze ko uwakubwiye yakubeshye. Yambeshye nyine kandi ambeshye bwa mbere. Yamuhimbiye. Umuntu ubeshya ibintu nk'ibyo rero ntakwiye guhishirwa. Ngo Ukwiye kumuvuga. Ntabwo gute nawe utasi, kandi ni politiki, kandi ariyo politiki y'ikipe. Imuvuga nyine uwamagana. Oya, reka, niyo policy y'ikipe. Oya, ntabwo ariyo politiki None se y'ikipe. kuri Yusufu kuki? Oya, ntabwo Ibya ari Yusufu politiki bitandukanye n'ibya y'ikipe. Emmy. Ibya Yusufu si byo. Bitandukanye n'ibya Emmy. Emery yahimbiwe, ntibaricarana. Nyine. Ariko natongererwa None. Ibya Yusufu haboneka bitandukanye impamvu. n'ibya Emmy. None se niba None se ndabaza. Statement ya Rayon Sport kuri Yusu ni iyihe? Statement ya Rayon Sport kuri Yusufu ntayo, nta Nta statement. kintu Hari ikintu yari yamuvugaho? Rayon Nta kintu. None se mubyegeka ku buyobozi gute? Rayon ntiratanga ahubwo. Nyine ndabaza. Ah, kuki Oya. ya Yusufu? Byitirwa Oya, ubuyobozi uri gute? kubaza ariko uri kuzinzika. Oya. None aba Rayon bakeneye amakuru. Oya, None se kare turumve. Amakuru tugiye kuyabaha. Hanyuma rero turajyana ko Rayon, aba Rayon bakeneye kumenya ngo bamwe mu bakinnyi bacu bitwaye neza, ko turi ku isoko turi kugura abakinnyi badakomeye, abacu bameze neza barihe? Baduheshe umwanya wo gusohoka. Aba rero bari kubeshywa amakuru y'uko abakinnyi banze amasezerano. Mbere na mbere bari babanza bamenye ko Rayon ntigeze yifuza kongera amasezerano Emery, ko ntiramwegeye. Kugeza ubu Sibyo? ntaragana n'umuntu wa Yego. n'ikipe yamukenera, wakumva Bayisenge yasinye Polisi. Cyane, hariho n'abantu bakagira ngo ni Emery wanze Ngo amasezerano. ngo reka, ngo n'ubu yacaga menshi Rayon kandi Bayisenge. Ahubwo aba Rayon, statement ya Rayon igomba kubivuga ngo kuki twarekuye, twatandukanye na Yusufu kubera impamvu, Uzi impamvu ndimo twatandukanye na Emery kubera impamvu. Ahubwo Ibintu Bayingana Innocent Njyewe ikintu ndimo ndabaza. ataremera ataregera Bayisenge Nasara nawe uyu munsi. ntamurenganye. Sindi buvugire hejuru, nasara. Mumureke rwose. Nimutanga ijambo ndabareka. Njyewe ndashaka kubaza, kuko ibyo Lorenzo arimo avuga byose birumvikana ko harimo kubeshya k'ubuyobozi bwa Rayon, yaba kuri Yusu, yaba kuri Bayisenge. Siko bimeze? Siko bimeze? Njyewe ndagira ngo menye, umuyobozi ashobora kuguha amakuru bitari official, nk'ibi by'umuvugizi Gakwaya, dushobora kumuhamagara. Hari kare. Oya, ashobora kukubwira ikintu mu gikari kitari officiel. Ariko ukagishingiraho. Ariko ukagishingiraho. Hari n'igihe wamuhamagara live akakubwira uko ikipe ibibona. Ahubwo reka Naho ihagaze. Ndamuhamagara. Ni ukuvuga iki? Ibihe byose. Ni ukuvuga iki? Nituvuga ko Rayon Sport ubuyobozi bwayo, sibyo, aribwo bubeshya kuri Emery, bukanabeshya kuri Yusu, nta statement yabo iri officiel ihari, n'utubwira ibyo adafite, atatubwira ati mu gikari, Umuyobozi umwe mu bayoboye yambwiye ibi, urumva twemeranye ko turi bube tubabeshyera. Abakinnyi Ndetse ntabwo ari kugurwa n'abayobozi, ntabwo abayobozi aribo bari gukora transfer twabe Nibo. Ntabwo ari bo. Kandi Abudara yaribwiriye Yusu ko Nta mukinnyi ugurwa Abudara atamuzi. Nyine abikonfirima, ariko yashyize mu biganza bya Ingingo No, na directeur no. n'abandi bantu bari hafi yaho. Hari Ingingo afite team ye imufasha kuvetinga abakinnyi, yifitiye abantu bamufasha kurambagiza. None abayobozi kuki bakeneye kubeshya? Abayobozi se ninde wavuze ko abayobozi babeshye? Kandi ariko urimo utubwira. Ese ndavuze ngo babeshye? Njye mbwiye umuyobozi Ko navuganye abantu bo nabo. muri Rayon. Abantu bo muri Rayon. Donc urabona ko ari ibintu byateguwe. Reka nguhe urugero rwo noneho rw'ibifatika. Kuko Njye ntabwo birasa ndi buguhe source yaba yanjye. situation Ariko ntabwo ndi buguhe source yanjye, ariko iya Yusu yayivuze. Abudara yaramwemereye amasezerano Hari ibyo mbere ko bwite. zirangiye, sibyo? Igihe cyo gusinya kigeze, amubwira ko abishyize mu biganza bya Haringingo na directeur. Ntibigeze bamuhamagara ngo bamuhe amasezerano kugeza agiye. Yusu yabeshywe nande? Ntabwo ari Abudara? Ubu ni Abudara. Icyo ni ikiri officiel, icyo ni simusiga. Mbere ko tugera ku byanjye, ko ngenda umunyamakuru, sindi butange source yanjye. Ariko fata iyo Erega case, sinakubwira iyo gufata yifate source. iyo yifate nka case study, iyo ni situation yo muri iyo niko bimeze. Lorenzo, wowe jyewe uko ngusesengura, ubeshya rero ko rimwe na rimwe uyishyigikiye abayiyoboye, sibyo? Ariko ukabategera ahantu gatoya ukabahuranya. Njye Ubategereje ahantu gato. Ngo bahuye. None se kare hari ikintu Iyo uzi mfanaho? analyse. Oya, nyine hari unabisobanura. Oya, Hari ikintu uzi mfanaho? Oya. Wenda Njyewe Abdallah, uburenganzira bwawe, Gakwaya, njyewe Baptiste, hari ikintu oya, uzi mfanaho? oya, ntacyo. Ahubwo njyewe Ni impamvu stand yawe. impamvu Ni ubona stand ntandukanye, yawe. impamvu ubona ntandukanye, njyewe ntabwo Ariko ntabwo mu mbere yo gushyigikira ubuyobozi bwa mu Rayon, gusesengura Rayon kwanjye. iriho iyobowe n'uyoboye cyangwa n'umuzaza. Njyewe ntabwo mbere yo gushyigikira abayobozi ba Rayon Sport, njyewe mbere yo kuvuga amakuru no kugaragaza ukuri ibyo kw'ibibera mu makipe. ndabyemera. Ariko nyine Nanone twibaza kubera iki Karenza kubona mu ruhande? Njyewe mubona muri urwo ruhande. Nabona Mubona mu ngamba z'ubwirinzi ziryamiye amajanja. Oya. Rayon nivamo kuri penaliti ndayasa, urumva? Ni pressure. Rayon nigira icya Ni ndayanura. ugushyiraho So niyo abayobozi ba Rayon niyo mpamvu. ntabwo bakeneye kubaho batabazwa inshingano, bakeneye kubaho kuri pressure, Barazibazwa. tubahanze amaso. Igitutu Barazibazwa, ariko gihari. njyewe icyo nshaka kuvuga, Tugomba kubashyira kuri pressure. Nyine ntabwo ndimo nenga ibyo ukora, ariko jyewe ntandukanye nawe, sibyo? Ni cyane. Impamvu ntandukanye nawe, sinjya nshobora uyu munsi kugushyigikira ngo ejo nkurwanye. Ego ko njye nuko Urumva? Ubwo njye nuko ndemo. Kuri izi kipe zacu. Ego ko Njyewe icyo uyu munsi nkora, ukoze ikintu cyiza mbera gutya, ejo wakora ikintu kibi mba meze njyewe gutya. icyo nkora, Rwose. njyewe icyo nkora, Njye ntabwo naryama ku muyobozi w'ikipe. Ngutera iteka iyo mbona uri mu murongo mwiza, sibyo, wo gushyigikira ikipe, wo gufasha ikipe. Niyo ikipe yamara imyaka 10 nta gikombe, Uyijyana mu wowe murongo uvuga mwiza. uti, turi kumwe. Abudara amaze amezi 8, imyaka 10 ntayihari. Ni urugero ntanze, ashobora gukubita saison, agakubita iya kabiri, ngo Washyigikiye nyamara uwamaze murakaka imyaka icyizere. Washyigikiye uwamaze imyaka 4, niwe ushyigikiye, ariko uw'amezi 8 ni umwemera. Cyane. Si uko namwemera. Ubu ntegereza ko nyemeza. Icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki: njyewe ngutera iteka kugeza untenguye, nkabona umurongo urimo nta cyerekezo urimo, urumva? Singushyigikiye, sinawemera. Icyo gihe rwose ngo hinduka nguhindutse, ukumva mbona ibyo urimo utanabigorora ngo bisubire mu murongo. Nk'uko byagenze kuri Twagira Yezu. Si we wenyine, urumva? Si we nzi wo gutengushye, se hari undi? Jean Fidele niwe mwemeraga. Yawe kuva ku munsi Yagiyeho wa mbere. umuriro waka, uvuga We sinamwemeraga. uvuga uti uyu muntu utazwi mu mupira, uyu muntu avuye he mbere ya byose? Icyo mbikorera nta kindi, icyo mbikorera ni uko njye nabaye mu buyobozi bw'ikipe imyaka 5. Uzi intambara. Nzi réalité ziba muri management ya buri munsi y'ikipe, urumva? Turimo turavugira hano umukinnyi, urumva? Iyo si kuko we yatangaje akavuga ati numvikanye ibi na Rayon, ntabwo Rayon irantenguha. ntabwo twumva statement yande ya Rayon Sport, impamvu byagenze bityo, urumva? Jyewe ku munsi w'ejo nkibona biriya, nafashe telefone yanjye mpamagara umuntu bita Hasani muri Amerika. Manager Manager wa Youssou. Manager ni kipe imwe, ni Ubwo team bafite management team, bafite abakinnyi 300 ba managing, so ni groupe nini imanaginga abakinnyi. Ubwo urugero, Urumva? ubwo ikamyo yahise ayihagarika. Wasanga ari yanaruhutse. Yitabiriye. Urugero cyane ko Ahise ayishyira ku ruhande. Ayishyira ku ruhande, mubanza kuvugana. Tubanza kuvugana, ndamubaza case ya Youssou imeze ite? Kuko nanjye ibyo nari nzi ni iby'30,000 n'umushahara w'2500. Nibyo Hasani yari yasabye. Nibyo Youssou yasabye iyo team ya management team. Ikipe ye. Isabira umukinnyi ni akazi kabo. Isabira umukinnyi, urumva? Nababwiye hano ibintu by'amakipe yo muri Iraq n'ibiki n'ibiki, urumva? Aba bakinnyi bagira tendance, cyane cyane aba bagize amahirwe bagasoza saison bari mu bihe byiza, bazi neza ko ikipe ibakeneye, urumva? Nabo bagira tendance yo gukora akantu kameze nka chantage ku makipe, urumva? Akantu ko kwiyereka ko bizabagora kugira gute, kumusinyisha. So uko njyewe nabisesenguye, navuganye na Hasani, Hasani ambwira byose uko byagenze. Hasani na Gay nibo bamanaja abandi ba Youssou Diagne. Ba Youssou Diagne ni abantu tuziranye. Gay njya muri Senegal kuzana Swane niwe wanyakiriye, urumva? Niwe wabimfashijemo njya kumuzana, nubwo abandi bavuga kumugura, njye nagiye kumuzana, sinagiye kumugura, afite management ye yamugurishije muri Bagiye kumuzana nk'intumwa. Nk'intumwa. Afite management ye, Hasani nabo Cyangwa se bagaye nk'umuhuza. bamugurishije muri APR. Ubwo nawe sinamwibuka ko ba Hasani bamuhagarariye. Mwene wabo. Nawe baramuhagarariye. Ndababaza ikibazo cyagenze gite? Urumva, barambwira bati twavuganye na Rayon Sport, Rayon Sport itwemerera, donc twumvikana ibintu. Gaye niwe wavuganye nande n'ubuyobozi bwa Rayon Sport, uko yabimbwiye, directeur technique. Urumva, abazungu rero ngira ngo mu mikorere yabo ntabwo bajya bagira indimi ebyiri uko bateye. Iyo umubwiye uti ni ibi nshaka, ashobora kuba atekereza ko ari ibyo. Wafashe icyemezo donc. Wafashe icyemezo. Nta room y'ibiganiro. Nta room y'ibiganiro. Urumva, nyuma management ya Yusu yaje kugaruka mu biganiro. Urimo urabyumva? Yaje kugaruka mu biganiro, igarutse mu biganiro isanga Rayon Sport yamaze gukora izindi contact. Urumva? Ariko ntibabwira Yusu kuvuga ati gahunda yawe ntagiye. Ntabwo Impamvu bari bamukuye muri gahunda. Impamvu Ko niba Yusu ushaka undi mudefanseri, ukeneye no kubwira Yusu. Impamvu batabwiye Yusu, barumvikanye, nyuma agarutse baranemeranya ibyo bemeranye. Urumva, ibyo bemeranye barabyemeranyije, ariko ntibamukonfirima. Urumva rega, transfer ntabwo ziramara iminsi 10 zifunguwe, ziracyahari, ziracyari ku isoko. Urumva? Ariko iyo ubonye umwanya ukinamo wasinyisha abakinnyi babiri, biba byarangiye. Kuri Rayon Sport Batatu ahubwo. imbere muri management, urumva, muri management baracyari mu biganiro, yaba ubuyobozi na coaching staff na directeur technique, sibyo? Baravuga bati uyu ni kapiteni wa ekipe, sibyo? Nibyo, mbere yaraduhenze, dukora izindi aventure ku bandi bakinnyi, ariko niba noneho ari available, turafata uwuhe mwanzuro? Urumva, turafata uwuhe mwanzuro ku kibazo cye? Hari abavuga bati abo nubwo ari babiri, ariko bose ni bashya muri Rayon, sibyo? Sharire. Kapiteni w'ikipe agomba kuba ahari. Urumva, hari abavuga bati oya. Uyu mujyo urabona ushoboka kare? Uwuhe? Uburyo ririmo gusinyisha. Uvuga ngo Yusu mutaranaganira, No gutanga- utaranamuha room yo kugabanya amafaranga, wishyura kuganira na Matumona. Na Sharire. Usubiza. Sharire. Na Charles Pastor. Umweretse ko just ufite izindi option, byarangiye. Umukeneye rwose. Nk'umukeneye. Yes, ariko ibyo ni ibintu bisanzwe. Kumva. Abaye Ni ibintu bisanzwe. Ahubwo za Ubuse niba Richard ahubwo ati za njye mfite polisi zirimo deal. kunegwa. Oya, icyo si ikibazo. Njye mfite deal, bareka kumusiga. Richard nabyumva. Richard afite deal yumvikana. Richard umuretse Ejo akagenda. nawe nagaruka muzavuga ngo kuki? Richard umuretse akagenda, ariko ukereka abareba ko urimo uraganira na n'uyu mukinnyi wa polisi yari yitwa nde, ukina gatandatu? Henry Musanga. Urimo uraganira na Henry Musanga, umuriro ntabwo yumva ari ikibazo. Rwose. Ariko kumva ngo Yusu yaduciye 30, tumwima room yo kuganira agabanya amafaranga, ariko duhita dusinyisha Matumona, tujya mu cyiciro cya kabiri South Africa. Turabigeraho. Umureyo aba yumva ko nyine ibintu uri gukora. Nase uzongera usinyishe Yusu Diagne abo wa gatatu. Mbese Amafaranga uzaba Munyemerere. Niyo mpamvu na bavandame barimo kunengura. None se Ikibazo rega nicyo karenze. Kuko option ufite bikiri aho ngaho. Option ni Matumona. Bikiri aho, mba nkeneye kubona na Didier Yusu na Didier wa Gorilla. Mba nkeneye kubona Yusu ari Kacyiru, bikiri aho muri iyo zagarazagara. Ajya Kacyiru. Niyo mpamvu polisi intenguha, niyo mpamvu ihora idutenguha buri gihe. Nari ndimo Yusu mbasaba. Diagne urabizi kutamushidikanyaho. Rayon Sport bikiri aho, ibyo 30 urabifite, bimuhe. Ndashaka kubona Yusu asinyira polisi. Kimanga bikiri aho, nkeneye kubona ari Kacyiru. Irabifite. Sign tayari. 30 irabifite. Munyemerere tubanze tutambutse ubutumwa bwa Elimu, tuze tugaruke kuri Rayon Sport. Akarenga ubajije akantu. Lorenzo. Birambabaje. Amafaranga Rayon Sport iri gusinyisha Bandamu abakinnyi, urantenguha cyane. iri kubishyura cyangwa itegereje amafaranga ya Jerute? Ibyo ntabwo mbizi. Mwaretse Njye ndabizi, ntabwo iri kubishyura, itegereje amafaranga tranche Iri kubaha ya 300 promesse. Iri kubaha amasheke. ya Jerute, sibyo? Ni amasheke None se azabikura Jerute imaze kwishyura. Yumva icyo bisobanuye se? None se nyine Nta mafaranga ifite. N'uwo Yusu nuko rero none se None ubundi se ko Yusu wenda ntiyari wenda nyine. kubihanganira? None se Yusu yari kuvuga ngo munyishyure uyu munsi? Ariko ikibazo si ukwishyurwa, nta mukinnyi Uko Matumona yemeye nta mukinnyi warekeramye ko ikibazo ari uburyo bwo kwishyura. Lorenzo, reka dutambutse. Ikibazo Matumona n'ebyiri. Yusu Ikibazo ni ugufata bamujonjoye. icyemezo. Bamujonjoye ngo bazane undi mukinnyi juste Uko Matumona kubera ko bashaka kuzana umunya South Africa. Matumona n'ebyiri cyangwa n'eshatu. Matumona ntabwo bazi kumbwira amafaranga. Mwe murezi tuze dutambutse ubutumwa bwa Elimu, tuze tugaruke muri Rayon Sport. Elimu ni ikigo girutura gicuruza ibikoresho bijyanye.